Yesu Kristo n'ahandi hose n'umusenyi Yesu atugirire neza. Haleluya. Nifuje kubabwira ngo twikomeze kuri Yesu Kristo niwe rutare nyakuri ahandi hose n'umusenyi. Katuganire gatoya ku ijambo ry'Imana. Turi busange itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere ariwo dusoma n'uwa kabiri ndetse tugeze ku wa gatatu gusa. Ikomeze ku rutare Yesu Kristo ahandi hose n'umusenyi, niyo ndirimbo dutangiriyeho. Dusome rero itangiriro rimwe umurongo wa mbere itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu. Imana iremye isi n'ijuru n'ibirimo byose. Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yariho ubusa busa, umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Imana iravuga iti habeho umucyo, umucyo ubaho. Yesu atugirire neza cyane. Haleluya. Ka turebe icyo aya magambo avuga. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Imana irema ijuru, ijuru n'isi n'ibiriho byose. Imana niyo rurema. Haleluya. Yesu Kristo niwe mucyo w'isi umurikira abantu bakava mu mwijima bakajya mu mucyo nyakuri. Kandi Yesu Kristo niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, nta uzajya kwa se mu ijuru atamujyanye. Niwe nzira, niwe muhuza wacu n'Imana, niwe mucunguzi wacu waducunguye ku musaraba i Golgotha. Haleluya. Ubwo umuntu yari amaze kuba mubi, Adamu na Eva amaze gucumura, Yesu Kristo yaje kutubera incungu yo kutubera umuhuza n'Imana, azayitanga ku musaraba i Golgotha. Ariyo mpamvu umusaraba kubera niwe bendera rya, umusaraba niyo ntsinzi y'abakijijwe, umusaraba niwe ntsinzi w'abizera, umusaraba niho tubonera agakiza, umusaraba niho tubonera kuva mu mucyo, kuva mu mwijima tukajya mu mucyo. Umucyo nyakuri ari Yesu Kristo, ari we mucyo umurikira amahanga yose. Katurebe rero icya magambo ari kutubwira. Imana irema ijuru n'isi n'ibirimo byose. Ahangaha twavuga mu irema ngo mbere isi yari itagira ishusho, ngo kandi yariho ubusa busa. Haleluya. Ngo yariho ubusa busa, ngo umwijima wagendaga hejuru, maze umwuka w'Imana, umwijima wari hejuru y'umuhengeri. Ni ukuvuga ngo isi yari ubusa busa itagira ishusho, isi sans forme, nta shusho igira, gusa umwijima wari hejuru y'umuhengeri. Umwijima nta shusho, nta shusho. Nawe reba ikintu cy'umwijima, isa n'umwijima gusa. Maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Muri uwo mwijima umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi, umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Ubasha bw'Imana, umwuka wera, imbaraga z'ubumana bwagendagendaga hejuru y'umwijima. Haleluya. Nawe mubikugarije mu bintu bitagira ishusho, bitagira forme, bitagira bidasobanutse, umwuka wera w'Imana kubera ko ari hejuru ya byose, abirusha imbaraga, arusha umwijima uri kukubera umwijima mu maso yawe, arusha ibyo byose biri kukubera umwijima imbere yawe, umwuka w'Imana abigenda hejuru. Niyo mpamvu nta kigeragezo na kimwe, nta gishuko na kimwe, nta na kimwe kirusha Imana imbaraga. Haleluya. Nta na kimwe kirusha Imana imbaraga mu byo kunyuramo. Umwuka wera w'Imana agendagenda hejuru y'ibyo bigaragara mu mwijima imbere yawe. Umwuka wera w'Imana agendagenda hejuru y'ibyo bintu bidasobanutse mu buzima bwawe, kubera ko nta kirusha Imana imbaraga. Haleluya. Hano ijambo umurongo wa gatatu tukabwira ngo Imana iravuga iti habeho umucyo, umucyo ubaho. Haleluya. Nawe mu buzima bwawe bwo kunyuramo, Yesu Kristo arashoboye, niwe mucyo nyakuri w'ukuri. Uko umwuka wera agendagendaga hejuru y'amazi, umwuka wera ari kugendagenda hejuru y'ibisubizo y'ibibazo byawe, agenda hejuru y'ibikuremereye, agenda hejuru y'intambwe z'uri kunyuramo, n'ibitekerezo uri kunyuramo, n'ibikuruhije. Igihe n'igihe, kuko Yesu asubiriza igihe ashakiye, yasubiza none, yasubiza ejo, yakubwira ngo rindira. Ibisubizo by'Imana ni bitatu: nitegereza, ihangane, tegereza, oya cyangwa yego. Ntabwo wahata Uwiteka ku buzima bwawe, kubikuraho, kubibaho byose
nta na kimwe kikubaho adafite impamvu. Haleluya. Ariko muri aka kandi ndashaka kukubwira ngo umwuka wera w'Imana ari kugendagenda hejuru ibikuruhije. Hangaha Imana ifite uburenganzira, ifite ububasha bwo kurema umucyo kubikuruhije. Uwo mucyo ukabaho nkuko Imana niyo yabwiye ngo habeho umucyo. Umucyo ubaho, umucyo wa mbere ni Yesu Kristo. Mu mutima wawe ndagira ngo wakire Yesu akubere umucyo w'ukuri. Umutima wawe wakire Kristo akumurikire. Haleluya. Yesu Kristo niwe mucyo ukumukuremereye. Nta kibazo na kimwe yaburiye umuti. Nta kibazo na kimwe kibye kimunanira. Ikitugora bene data ni ukwihangana. Ntabwo twatangira tuvuga ngo ikomeze kurutare ahandi hose ni umusenyi. Ese wakiriwe Yesu Kristo ikomeze kurutare ukandi hose n'umusenyi. Yesu Kristo atugirire neza. Haleluya. Ahangaha tusubiye inyuma gatoya twabona ko mwiremwa Satani yitwaga Lusofero, yari afite titre yitwa Lusofero. Ntabwo ari ryari izina ribi, ryari izina ry'ubutware, ryari izina ry'uko yari umukuru w'abaramyi aho yari ari. Ariko noneho yaje kugira ifuhe ishyari. Ni ukuvuga ngo icyaha cya mbere cyagaragaye mu iremwa ni ishyari. Proud, ariko kuko urema umuntu utambwiye, utantu ashaka kuhihindura kuba umwe umwe ashaka kugira nk'Imana. Imana ntabwo yigeze ibikunda, ntabwo yigeze ibimwishimiraho. Niyo mpamvu shitani kubera ko yavumwe ntabwo nubwo yasanga gute agapfuka mama akaba nk'ayihene, ntabwo ateze kubabarirwa. Yarangije kuva umwiteka akubita abatoki kukangira ngo azabone abantu azababarana nawe muri Gihenome mu muriro utazima, aho abantu bazababara iteka ryose. Mwene data ndakwifuriza ngo reka kugenda mu bishuko bya Satani, ahubwo kurikira Yesu Kristo akubera umucyo. Kuko Yesu nakubera umucyo mu bibazo byawe byose, azagenda hejuru, umwuka wera azagenda hejuru ibibazo byawe, maze Yesu akumurikire utambuke gitore. Indyo jambo nari ngufitiye ikomeza kurutare Yesu Kristo akumurikire akubera umukinya kuri muri bibazo by'uburwayi, muri bibazo by'ibyorezo, muri bibazo by'ibitwugarije, muri bibazo by'ibituremereye, muri bibazo tutabonera ibisubizo. Hari gihe ikibazo kiza kikagucanga ukabura umuti, nta muntu umwe wagufasha usibye ijuru ryo ryonyine. Kuko Yesu ni Kristo, ni Alpha na Omega. Akira Yesu umwami n'ukiza, akira Yesu akubera umucyo w'ukuri akumurikire mu mutima wawe, maze aneshe kandi aguhereza kwihangana. Kuko muri Kristo Yesu Kristo, muri Kristo aduhereza kunesha ibitugerageza, aduhereza kwihangana, aduhereza urukundo, aduhereza ibyishimo, aduhereza nubwo tubabaye tukagenda twizeye yuko isi zarangira. Ariko noneho umwizera ngo azabona andi masezerano nyuma y'ubu buzima turi kunyuramo. Hari ubundi buzima tuzanyuramo. Wikangwa n'ibikuremereye, wikanga n'ibikuruhije, emera Yesu akumurikire. Ijambo ry'Imana nari bafite ni ryo ngiryo. Mwakire ijambo ry'Imana. Shalom, shalom.